Usanzwe ubizi ko ubimbwira. Uyu munsi byagenze bite? Wanyitsimye ngo ntaza Nakubwiye ko ndi mu kukubona. rugo. Wateza ukaza mu rugo ukareba niba atari hano. Aya si amajwi y'abana bo. Wenda naba aho mwasohokeye. Aho mwasohokeye se nta pisine zibayo? Uranshaka, wambabariye. Reka nkubwire, niba ari ibi byawe utangiye kandi umaze iminsi utumva, niba ari ibyawe utangiye ukomezanye n'uwo muntu, njyewe kukomeza kunesha umutwe. Niba ari byo wahisemo, nta kibazo. Ujye gukomeza kunesha umutwe, ujye mubwiye ko mu rugo ndyamye. Agatsinda kigira Hello guys, nongeye kubasuhuza, nongeye kubashimira, nongeye kubaha ikaze kuri Tonirwa Official. Nk'ibisanzwe murabizi, ni ibihoraho, agashya ni agagaruka, ni aka buri munsi kuri Tonirwa Official. So rero, guess what? Uyu munsi ngo mbazaniye iki? Uyu munsi ni ibintu bidasanzwe, ni ibintu byiza. Ngiye gukorera prank baby wanjye, ngiye gukorera prank umukunzi wanjye. Umva, ngiye kumubeshyera pe, ngiye kumubeshyera, kandi ndabizi neza ko aya masaha ndabizi neza ko aba ari mu rugo, ariko ngiye kumubeshyera mubwiye ko mubonye ahantu asohokanye n'undi mutipe. Nibiba ngombwa mubwire nti dutandukane, kuko njye sinabasha gukomeza gukundana n'umuntu wifata agasohokana n'abandi bantu atanamenyesheje, ntanabazi, bagiye kuri date. Ntabwo nabishobora. Njye mubwira ati ntabwo bishoboka, shaka undi muntu mukundane cyangwa se no gukundana ubireke. Guys, muraza kumbwira muri comment iyo prank nawe tekereza ari umuntu wawe uyigukoreye, ubitekerezeho neza, ari umuntu wawe uyigukoreye, wumve ukuntu byaba bimeze. Prince, noneho mukundana byaba bibabaje cyane. So guys, reka dukurikirane, mukomeze mushyigikire, mudukorere subscribe, muduhe share nyine, mudukorere share, muduhe comments, tubwire n'ibyo mushaka ko tubakorera, ama likes menshi, ewana mutwereke urukundo. Turabakunda kandi cyane, namwe mudukunde, turi abanyu, turi abanyu, mudukunde cyane. So guys, reka dukore akazi, kadukore akazi, tumuhamagare twumve. Gusa none aranyica, arantuka kuri sogokuru na sogokuruza na mama. Reka turebe, mwumve. Guys, anje bo ibyo nzi wasanga babe. Hello, hello, hello baby, bite? Ni byiza. Amakuru? Uri hehe? Mu rugo ndaryamye. Umuki? Mu rugo, yinjiye mu gipangu. Uri mu rugo wowe? Yego. Wambwiye ahantu uri? Yego, ndi mu rugo. Eh? Yego, ndi mu rugo iwacu. Ninde mbonye Kicukiro? Hmm? Ninde mbonye Kicukiro n'undi mutipe? Ntabwo ari wowe? Kicukiro yiyo. Eh? Kicukiro yiyo ubwo. Kicukiro yihe? Uzi Kicukiro zingahe muri uyu mujyi wa Kigali? Ngiye ko ndi mu rugo, ntabwo nigeze mva mu rugo. Ninde mbonye asohokana n'undi mutipe hano Kicukiro? Utamwegereye ngo Hafi yo umubaze kuri umubaze Simba. uwo ari we. Eh? Utamwegereye ngo umubaze uwo ari we, ukwiye uri kumubaza. Ngiye nkubwiye ko ndi mu rugo. Cyakora ntabwo nari nzi ko uteye gutyo. Wowe urifata ukajya n'ahantu ukajyana n'undi muntu ntanabizi, warangiza ukambeshya ngo uraryamye ngo uri mu rugo. Ese kuki uteye gutyo ni ukubera iki? Wahamagara video call kugira ngo wemere ko ndi mu rugo. Kuki uteye gutyo ni ukubera iki? None se ubwo iyo wifata ukambwira ko ufitanye gahunda n'umuntu byari bugutware iki? Nta gahunda mfitanye n'umuntu, nicaye mu rugo nta nigeze. Ubu se ushatse kunyita impumyi? Ntago nkureba, ntago nkuzi wowe. Nkubwire n'imyenda wambaye noneho ujye ujyanye n'uwo muntu. Ese ubundi uriya muntu ninde? Nambaye iyihe myenda? Ndakubaza, uriya mutipe muri kumwe ninde? Uwo mutipe uri kumbwira ninde? Nakubwiye ko ntawe nzi, nicaye mu nzu ntawe. None se ubundi ko naguhamagaraga kuva kare ntunyitabe? Wari wanze kunyitaba ngo ni uko muri kumwe? Nakubwiye ko phone nayisize yari iri mu cyumba igihe wampamagaraga, nibwo nje ngasanga bamaze kumva. Ubwo nicaye mu ntuza mu gipangu, ngo ejo bazitangire muvugane yabyemeye. None se kumereza abakozi b'aho mwasohokeye byakunanira? Se ubu ubona ndinjije? Ese umbwiye uti ndashaka kujya ahantu na runaka, nkamenya uwo ari we, nkamenya n'aho uri, byagutwara iki? Mbabarira nawe, kabiri kangahe se mbikubwira? Kuva ryari nkubwira ko ngiye kujya ahantu? Kabiri kangahe? Gahunda zanjye n'ububizi. Ntuzi ko numva utangiye kundusha umujinya? None se iyo ngiye kuva mu rugo ntabwo uba ubizi? Kuki utabimbwiye se noneho ko aricyo kibazo nkubaza? Ntabwo nkunda umujyi w'umuntu umbeshera. Nyine ko usanzwe ubizi ko ubimbwira, uyu munsi byagenze bite? Wanyitsimye ngo naze kukubona? Wateza ukaza mu rugo ukareba niba atariho. Asa amajwi y'abana bo. Wenda n'aba aho mwasohokeye se nta pisine zibayo? Uranshaka wambabariye. Reka nkubwire, niba ari ibi byawe utangiye kandi umaze iminsi utumva, niba ari ibyawe utangiye ukomezanye n'uwo muntu, njyewe kukomeza kunesha umutwe. Niba ari byo wahisemo nta kibazo, njye gukomeza kunesha umutwe, njye nkubwiye mu rugo ryamye. Agatsinda kigira umwere, niba ari byo mpisemo se kucyumva ko noneho ibyo wahisemo ari byo nakomezanya nabyo, kuki utakomezanya n'ibyanjye? Urigira umwere ngo niba ari ibyo wahisemo ngo ukomezanye nabyo. Wowe kucyumva ko nakomezanya n'ibyawe ukajya usohokana n'abahungu nkakwihorera? Ese ubona ngiye gusohoka? Okay, reka nemere ko njyewe wenda ngiye ntaguteye ishema ryo kuba twasohokana. Basi ubimbwiye wabiki? Kugendana nanjye reka tubyemere ko byagusebya, nta ribi. Ubimbwiye wabiki? Ryamye nuko aho niba wambonye kuki utahise unyegera ngo unambe? Nkwegera nkwicira umunsi? Wambwiye ngo iki? Kandi n'ubundi already wamaze kuwiyicira, kuko iyo uza kujya ahantu ubizi ko wabimbwiye nta kibazo nari bugire. Ubundi ko usanzwe ugenda nsanzwe nkuhamagara, kuki uyu munsi aribwo nkuhamagare? None kuki umpamagaye se nyine niba udasanzwe umpamagara? Nuko nzi ko wagiye utabimbwiye nkakubonana n'abandi bahungu, niba ari bo washimye it's okay, komezanya nabo, njyewe umbabarire wo gukomeza kunesha umutwe. Nanjye winkesha umutwe. Sure. Guys. Ahise ankupa. Yarakaye. Kanongere muhamagare tu mpaka. Agira umujinya. Guys, agira umujinya. Watuje se ukumva ibyo umuntu akubwira? Ase ubwo wumva none se ubundi ubwo urumva ko kwirakaza kurakara kundusha umujinya kwawe, ukarakara kundusha, nibyo biri bukemura ikibazo? None gukomeza ukanshinja ikintu ntigeze nkora, urumva aribyo biri bunshimishe nyewe. Wakemeye amafuti yawe ko n'ubu nakubonye. Wamenye ko ukajya ukandeba Cyakora hano, disi nabonye ukareba niba ntari mu rugo. Nabonye wasohokanye n'umutipe mwiza da, nta kibazo, yari mwiza ni ukuri. Ahubwo bravo, kubera ko ntago wansebeje. Urumva ko uri igitego se nsohokanye n'undi mubi? Ngo iki? Byari igitego kuba nasohokana n'undi mubi, ariko mwiza ntari. Nta rwose, kubera ko ari wowe wahisemo, ni si wowe uhitamo se? Niba ubona ngiye kugendana nanjye biguteye ipfunwe, basi nta kibazo, wakoze kandi bagushime. Umuntu azajya akora igikwiriye aba akora. Icyakora urambabaje muri ubu buzima, ntabwo nari nzi ko ubundi wajyaga ubimbwira nanjye nkakubwira ibyo ngiyemo cyangwa aho ndi, ariko kubera ko uzi ko wagiye kunca inyuma n'abandi bahungu, kubera ko uzi ko Ariko kuguca inyuma wigeze umbona n'umuhungu? Nakubonye njye, nabiboneye n'amaso mwinjira, nabiboneye n'amaso yanjye mwinjira. Ukambabarira ukamca. Hari umuhungu ugeze umbonana nawe? Sinakubwiye ko ndi mu rugo. None nkuhamagara iki niba ntakubonanye nawe? Ndakubaza Kuki iki? utigeze, okay, niba wambonye, kuki utigeze kumpagarika? Nkuhagarika Kuki utigeze ungire kumpagarika? umusazi? Nkuhagarika ungire umusazi, umbwire ko ntahunzi? Ubwo se naba ndwana n'iki? Umugabo uzi gufata icyemezo agifata no ku muntu baba bakundana. Pe, pe, pe. Nawe ntabwo uzi gufata icyemezo nk'umuntu w'umugabo. Reka rero niba nagiye Biterwa n'uwo kuba mubana uko umuhungu muziranye, biterwa n'uwo mubana uko muziranye. Ungire umusazi, niba nagiye hanyuma kuba umuhungu nugera mu rugo ntabwo umbwire ngo yari nzi. Kazini wawe, ngo yari kazini wawe. Ndakuzi. Kabiri kangahe mubwira ko mba ndi kumwe na kazini wanjye? Ndakuzi chérie, ndakuzi. Gusa wakoze nyine, nabibonye, wakoze. Twumvikane, niba twakundanye kugira ujye uhora unshinja amakosa ntigeze nkora, live your way, nanjye nzaca mu yanjye. Wow. Urumva ari byihisemo. Cyane. Okay. Kwishingira umuntu buri munsi. Ahubwo nakubwiye ni wowe, nakubwiye ni buriya wahisemo neza, buriya washimye ukomezanya nawe. Inzira zanjye n'ubundi ubwo zigana, inzira zanjye zigana mu ijuru, kuko ngiye nzakorera ijuru mpaka. Ubwo wenda niba umutima wanjye washimye, nta kintu. Baby. Ubwo niba umutima wanjye washimye, ntacyo, reka byagiye. Uracyarakaye se? Aho ngewe ntukanza. Uracyarakaye? Nakubwiye ngo tandukane, icyo nzira yawe. Ndakubaza, uracyarakaye? Uracyanyirakaza ari wowe munyamakosa? Wandetse. Baby, ni prank basi. Bakubaha ugatuma ngiye. Baby, ni prank, ndi kuri kamera. Ntukanza. Hmm? Ngiye kubunda ibintu by'amaprank ya buri munsi, ntabwo mbikubona, ntubarire. Nyine ni prank nyine, wirakara, ariko uvuze nabi, uvuze nabi. Ako kantu uvuze siko, ubanza ushonje, ubanza ushonje. Aba yibyukiye muri mood mbi, nawe ukamuzamura ibindi. Mood mbi se wabaye? Okay. Ukazabituma nabi. Basi wirakara, wirakara, ni prank, sinkunda. Hmm? Hanze uze kuza mu rugo usaba imbabazi. Yeah, nzi iwanyu se kubera iki? Uze kuza gusaba imbabazi udahari kandi. Uze kuza ndakwereka ahantu nkujyana. Hmm? Sawa. Uze kuza ndakwereka ahantu nkujyana. Ngambwira ko unkunda. Ndagukunda. Bivuge cyane. Hmm? Vuga cyane, ntabwo nkumva. Ndagukunda. Okay, merci. Sawa. Sinsanga urakaye. Guys, baba we, simubyumvise, mubyumva bya bindi navugaga. Dore nuko umuntu akora ibintu yikinira, ubu uzi ko yari afashe umwanzuro wo kugira ngo dutandukane, ibaze. Nuko umuntu akora ibintu yikinira, ugasanga bimuviriyemo ibindi bindi. My goodness, guys, muramwumvisha bebe wanjye ibi ukuntu ameze, ariko rata nanjye nari muhemukiye, kandi ndabizi. Navuganye na sister we mukuru, arambwira ngo telefone y'impamvu yavuyeho ngo yari yayishyize muri salo aracometse, ariko we araryamye mu cyumba. Nari mbizi ko aryamye, mukuru we yabimbwiye. Noneho ndavuga nti reka muhamagare kuri telefone ntoya, ariko nkunde muteshe umutwe. Guys, mumbabarire, abakunzi ba bebe wanjye mumbabarire, it's a prank, nawe arabizi ko ari prank. So guys, reka mbashimire ku bwa buri kimwe cyose, urukundo munyereka. Ewana, mukomeze munkunde, munkundishe n'abandi, bakore subscribe, mukore share, nabo babyiteho, babigire ibyabo, kandi mujye mureba video muyirangize, nibyo byiza, muri ab'agaciro cyane kuri njyewe, ndabakunda.